mfite umwana w'imyaka 3 amaze iminsi ambwira ngo tujye gusura umwana w'inshuti ye duturanye bakunda gukinana, ariko kubera iki cyorezo cya virusi na tugume mu nzu banabuze ko bimusobanurira. Ubwo rero ikintu ndaramubwiye ni ntabwo bishoboka ko ahora bimbaza, ntabwo bishoboka abantu bararwaye. Nuko ahubwo nyine urabyumva ntabwo byigeze bimubuza kumva, nyine ntabwo byamusobanuriye impamvu adashobora kujya kureba umwana w'inshuti ye akirwa ahubwo mu nzu. Ariko gahora bimbaza, nuko ngeze aho mpamagara mama we ejo ngo turabaha telefone ngo bavugane. Ariko ikintu cya mbere yamubajije are you sick? Oh my goodness, ubu mama we ntari bugire ngo navuze ko barwaye. Nuko ariko byibura arangije ambwira I'm not sick either, so why you can't just come at home? Nuko aho nari nicaye aho nari ndimo gusoma ari amakuru yo muri China ukuntu abirabura bafashweyo. Nuko bituma nibaza ikibazo nkora nibaza ubu noneho turi no mu cyunamo, byatumye ntekereza ndavuga okay, ubu ni gute uyu mwana nzajya musobanurira ububi bw'isi? Ni gute ushobora gusobanurira umwana w'imyaka 3 ukamubwira ko adashobora kujya gukinira hanze, ko adashobora kujya gukinana n'inshuti ye? Ni gute ushobora gusobanurira umwana wawe ko hari abantu bazamwanga, abantu bashobora kumwanga bamuziza uko asa cyangwa uko ari? Nk'umunyarwanda ukibaza ese ubundi ibyo ari byo byose umuntu agomba kumusobanurira ahava amateka ye, uzabimusobanurira uti? Nuko cyakoza ukuntu Imana itagitureka, muri uwo mwanya nari ndimo kwibaza nibaza ukuntu umuntu asobanurira umwana ububi bw'isi tubamo, ibintu byose agomba guhura nabyo, kuko ngira ngo umubyeyi umuntu aba agomba navuga gutegura umwana we hakiri kare kugira ngo ibintu bimugwireho. Nuko bituma ni nk'Imana hari yampaye icyo gitekerezo, bituma nibuka umuntu w'umusaza umuhanga wavuze ikintu, aravuga ngo amazi y'inyanja uko yangana kose ntashobora gutuma ubwato burohama atinjiyemo. Ngo aho kantu nari narakabonye kera ariko ntabwo nakibukaga. So bituma byibura nibuka icyo kintu, ndavuga okay, nk'umubyeyi mfite uguhitamo kubiri. Mfite kumwigisha, mfite kumwereka ububi bw'isi, cyangwa nkahitamo kumwereka ibyiza by'isi kuko nabyo birahari. Nkamwigisha ko habaho urukundo, ko habaho kubana, ko habaho gufashanya. Umunyarwanda yaravuze ngo kami ka muntu n'umutima we. Umuntu umugenza w'umuntu n'umutima we. Hari isi tubamo, ariko buri muntu wese afite isi ye bwite. Nubwo tuba tuzi ko buri muntu wese abona isi uko tuyibona, ariko burya ntabwo turatandukanyeho. Buri wese afite ukuntu abona isi bitewe n'isi ye imurimo, bitewe n'ibimurimo. Ubwo rero nk'umubyeyi nshobora kumwigisha nkamwereka ububi bw'isi, ni ukuvuga ko agakura azi ububi bw'isi. Isi ye
ni ibintu bizakora ku mutima wawe bikamubabaza, ariko nshobora no kumwigisha gusa ibyiza by'isi, nubwo ibihari ibibi nta kintu yabikoraho, bitubaho nyine tukamenya kubigendamo, ariko atari ibintu umuntu arebyeho. Ni ukuvuga ku mutima w'umuntu icyo bitewe n'icyo urebaho, n'icyo uha agaciro, n'icyo kikwereka, n'icyo gituma, nicyo kigufasha kuba muri iyi si, kuko ushobora kubirebesha amaso ibyo bibi byose bibaho, ariko ntibyangize umutima wawe. Icyo cyatumye nongera ngira agahenge, ndavuga nti okay, nshobora kumwigisha ibyiza by'isi, hari byinshi, nkamutembereza, nkamwereka ubwiza bw'isi by'Imana yaremye, aho urukundo rutuma ibintu bihinduka, kubana neza, gufashanya. So bikaba byahindura isi ye, hanyuma ibindi bibi biba muri iyi si nubwo bishobora kumukoraho birumvikana, ariko nkamwigisha ko bitagomba kwangiza umutima we w'imbere. Igihe kirangendanye nabwo nabona ukuntu nsobanura ibintu by'iremwe bwa muntu, muri video itaha buriya nibyo nzavugaho, ariko ntabwo mvuga uko Imana yaremye umuntu, ndavuga hari ubushakashatsi bwakozwe uburyo kuva umuntu avutse ubuzima bw'umuntu ukuntu bugenda byose. Nzabivugaho muri video itaha, ubu ntabwo nabigira, ariko byibura ejo byahinduye uburyo natekerezaga, vuga nti uyu mwana ko twese burya nubwo tubizi ko isi habamo ibibazo, ko umuntu agera ku gisubizo akenshi, ariko kubera ko haba habayeho ibibazo, hari ibintu tudashobora kugira nk'iki gihe, umuntu bamwe barimo gupfa, abandi ubukene burabishe kandi ntibazi n'icyo bashobora gukora, atari uko babuze amaboko yo gukora cyangwa imbaraga zo gukora, ariko ntibishoboka. None n'abandi mu gihe barwana n'ibyo bibazo, n'izi virusi zigenda, nabo barimo kurwana n'uko hari abantu babagira uko basa, badafashe n'umwanya wo kubamenya ngo bamenye ubumuntu bwabo, icyo bari cyo, indangagaciro zabo, icyo bakunda, no juste kubera ukuntu basa bakabareba bakabanga. Ubwo rero byatumye byibura numva ngize icyizere cy'uko hari ukuntu umuntu ashobora kurera umwana we kandi akamurinda bino bibazo byose, kandi nubwo ibyo kwisuta umuntu atashobora kubihindura byose, ariko dushobora kurera umwana, ariko ukamurera umwigisha uburyo umutima we cyangwa isi ye itangizwa n'isi yacu yo hanze, kandi akabaho yishimye nubwo ibi byose biba bibaho hanze. So yeah, naho ubutaha noneho ngerageza kuvuga neza mu magambo arambuye iby'ubwo bushakashatsi, kuko nabyo ni ibintu bifasha kumenya n'icyo ushobora, niba utanshobora kurinda umwana wanjye nkamurinda iyi si, utanshobora kurinda umutima w'umwana wanjye. Yego natwe tuyibamo, ariko biratugora. Buri mubyeyi wese aba yifuza ko umwana we atazabamo mu buzima yabayemo, ahubwo azaba ubuzima bwisumbuyeho, ufite amahoro, ufite urukundo, urimo ibyishimo kwa umunsi mwiza ubwo nawe ubutaha. Please ngaho Imana ikomeze kuturindana muri ibi bibazo, kandi twizere ko bizakemuka vuba, hano tukongera tugahura.